ngo mube maso cyane ngo nubwo icyorezo kibateye ubwoba ngo Imana igiye kubashyiriramo agahenge gatoya ngo ariko inyuma icya gatatu kirasiga ibara ndi basubiriyemo Imana yambwiye ngo igiye gutanga agahenge gake imanza zavuye mu bapfuye ziza mu bazima bivuga ngo twebwe abazima tugihumeka nitwurubanza ruriho izisaha uwapfuye yarapfuye n'igihe cye cyararangiye ndetse n'ibikorwa bye byarahagaze wowe usigaye ni wowe usigaye wicaye mu mwanya ugomba gukoreramo mu gihe cyawe Haleluya Yesu nashimwe amahoro y'Imana nabane namwe mwese Shuti Ihumure TV namwe abarimo kumfata aya mashusho y'ubutumwa bw'Imana nkuko ngiye kubivuga mu mvugo nkuko mwuka wera w'Imana ahoraho kumanywa na ninjoro mwuka wera uvuga gakora mwuka wera usohoza isezerano kuri byose ndabashuhuje mwese mu izina rya Yesu buri wese mu kwemera kwe no mu kwiringira kwe nongeye kubabwira ngo amahoro y'Imana kuri mwese mukurikira Ihumure TV kuri uyu murongo wivuga butumwa mu mpande zose mu buhanuzi mu jambo ry'Imana mu ndirimbo mu buryo bugiye butandukanye aka kanyangarutse kubabwira icyo mwuka wera w'Imana yasize ku mutima wanjye nkuko ndimo kugenda mbagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye aka kanya muri uyu munsi kuri iyi saha mwuka wera w'Imana yambwiye ngo twese mu isi twongere dutekereze kandi dushishoze uko ibihe bigenda biha ibindi ngo iki ni igihe abantu bari mu gihe cya rezime mu gutekereza no mu gushishoza mu gutekereza Imana n'urukundo rwayo hagati mu biremwa kuko ngo Imana irihagije muri byose ubwo rero ngiye kuzamura isengesho kugira ngo mbashe kubagezaho ubutumwa bw'Imana nkuko mwuka wera w'Imana yabumpaye Data wa twese wo mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe mu isi nkuko gikorwa mu ijuru fungura ridutunze riduhe none tubabarira ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira ababiducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen Nkuko rero maze kuzamurira isengesho buri wese akuremike uko nababwiye uko Imana yambwiye ko amadini n'amatorero ni menshi ariko ngo itorero imbere yaryo ni rimwe niryo kwera no gukiranuka wirinda ikibi n'igisa nacyo uharanira kubana na mugenzi wawe amahoro kuko ngo amadini yo ni menshi mu mico igiye itandukanye mu mvugo no mu myemerere ariko ngo twese iyo tuvuka tunyura mu nzira imwe ndetse mu rugendo rwo gupfa nabwo tukanyura mu rugendo rumwe Ubwo butumwa rero ngiye kubagezaho nuko mwuka wera w'Imana yambwiye ngo buri wese yongere yisuzume kandi yongere yitekerezeho kuko ngo amateka agenda ahinduranya mwisi agenda anyuranya kuko ngo Imana ni urukundo uko yahoze n'ubu niko ikiriho uko twasanzeho rero amadini n'amatorero ngo ni nako tuzayasigaho mwisi niyo mpamvu ngo tutakagombye gupfa ubusa ubwo rero mwuka wera w'Imana yambwiye mu gihe nk'iki ngiki kuri iyi saha ndimo kubibagezaho yambwiye ngo iki ni igihe buri wese agomba kongera kurezima imigendere ye imivugire ye aharanira kwirinda mu kwemera kwe kugitike kuko ngo buri wese afite imyemerere ye buri wese afite kwizera kwe mwisi ariko ngo Imana yaremye abantu bose mwisi ni Imana imwe yonyine ni Imana yihagije muri byose kuko ngo ni Imana izi cyiza n'ikibi kandi ni Imana itandukanya icyiza n'ikibi hagati mu biremwa rero ngo Imana yatanze ubwenge bwo gutekereza no gushishoza ku muntu yaremye ngo umuntu niwe wihitiramo inzira nziza cyangwa se akihitiramo inzira mbi bitewe no kwemera kwe ubwo butumwa rero ngiye kububagezaho nkuko nanjye mwuka wera w'Imana yabumpaye Mwuka wera w'Imana yambwiye ngo iki ni igihe tugomba gutekereza twe nk'abantu tukongera tukarezima imigendere yacu n'imyicarire yacu mu kuremwa kwacu n'Uwiteka Imana ihoraho ibihe byose ariko ngo inyuma gatoya ngo hari ibizami bigiye bitandukanye hagati mu biremwa
ibyo bizami ngo buri wese agiye gukora ike abo umwana abo umukuru abo umugabo abo umugore abo umusaza abo umukecu ngo buri wese agiye gukora ikizami ku gitiki buri wese agiye mwigeragezwa ku gitiki kuko ngo iki ni igihe Imana yamaze kurekurira abantu bo mwisi mu maboko ya Satani yigeragezwa ngo kuko Imana iri gushaka kureba abayikunda mukuri no mu mwuka kuko ngo abantu benshi bavuga Imana ngo ariko mwisi abantu bemera Imana nyinshi zigiye zitandukanye rero ngo Imana ije gupima Imana bavuga iyo ari yo hagati muri bo kuko ngo abantu bavuga Imana nyamana ntibakaryana ntibagatukana ntibakora ibyangwa n'amaso y'Imana ntibakwicana ntibahemukirana ahubwo baharanira gukundana kuko ngo Imana irere igakiranuka kandi ngo Imana ni urukundo abantu rengo nimba bavuga Imana imwe koko ngo birinde ikibi nimba bavuga Imana imwe koko irebera hose icyarimwe ngo birinde guhemukirana kuko ngo Imana ntihemuka ahubwo ngo Imana ni urukundo kandi ngo Imana ntiyica ahubwo hica kutumvira amategeko gupfa k'umuntu no guparimbutse ariko kuwo bugingo arasinzira niyo mpamvu rena babwira ngo mureke twongere turezime niko mwuka wera w'Imana yambwiye ubusenga ubuhanura ubusoma ijambo ry'Imana uburirimba ubusenga ubudasenga ngo buri wese yongere akore isuzuma muri we yezwa cyane kuko ngo nta wumenya isaha ye mwese abakomeye abe yoroshye ngo ntago Imana irobanura ku butoni iyo yaje buri wese imusanga mu cyubahiro cye yamuhaye abakomeye muri iyi si mu mazina ndetse no mu bikorwa abe yoroheje muri iyi si mu mazina no mu bikorwa ngo Imana buri wese imusanga ahaye ube wicaye mu biro ubuhinga ubukubura ubutetse ubukora akazi kagiye gatandukanye ngo buri wese Imana imusanga ahari kandi ngo Imana mu gutwara abantu ntiteguze ahubwo ngo buri wese ahora yiteguye ku giti cye ngo kuko dutinya urupfu ariko ngo urupfu tugendana narwo kumanywa na ninjoro urupfu ruri muri twebwe abantu ngo iyo utirinze rero ngo Imana ikubona ko ufite ikibazo ngo iyi si irimo ibibi byinshi bigiye bitandukanye ngo abantu batinya icyorezo cyane kandi ngo bakibwiwe kera bagihanuriwe kera ngo mbese muzi neza yuko ibyo muhanura mu mvugo ndetse no mu migendere yanyu cyangwa se nibyo mukora ngo muzi neza yuko bisohorera mu biti ngo cyangwa bisohorera mu bantu mwese ngo none se ngo ko mwabyigishije mukabyigishwa ngo nta kintu na kimwe hano mwese kidahagaze mu jambo ry'Imana ari ibibyorezo biri mu jambo ari izindirimbo birahari nubwo isi yamanukiwe n'umubi ariko ngo Imana izahoraho kumanywa na ninjoro abayezera mukuri no mu mwuka bakayiringira ngo abone ibo bana b'Imana ngo ubwo rero turi mu gihe cyarezimye ngo ariko ngo inyuma gatoya hari igeragezwa rigiye ritandukanye kugira ngo Imana irebe abayikunda koko mukuri no mu mwuka bivuye mu magambo ahubwo biri mu bikorwa ngo Imana rejeje gupima buri wese bitewe n'icyo yamuhaye ubu ufite ubudafite ngo Imana ije gupima ubusenga ubudasenga Imana ije gupima kuko ngo impande zose nizayo kandi ngo ubwe uri umuyobozi w'itorero ubu uri umuyoborwa haranira kubana na mugenzi wawe amahoro ubu uri umuyobozi w'igihugu n'abayoborwa bawe haranira kubana n'abandi amahoro Imana ngo ikishaka mwisi yose ni urukundo no guharanira gukora ibyiza duharanira kwirinda ibibi kuko ndababwira nanjye nibwira nkuko ndimo kubibagezaho Imana yambwiye ngo buri muntu wese wicaye ku ntebe yivuga butumwa muri iki gihe ngo naharanire kwezwa cyane kandi ngo buri wese aharanire kuvuga icyo yabwiwe kandi ngo buri wese aharanire gusengesha umwuka iteka kuko ngo ibintu by'Imana byaje makavuyo ibintu by'Imana byaje makajagari ibintu by'Imana byari ivangavanze ngo umuntu ntagatinya gufata ijambo ry'Imana avuye mu bapfumu umuntu ntatinya gufata ijambo ry'Imana avuye gusambana ariko ngo Imana iraba niyo mpamvu buri wese agomba kwisuzuma kuko ngo mwisi hari ubwangizi bwinshi bugiye butandukanye ubwo rero mu gukomeza aho ngaho nyuma y'ibyo bipimo bigiye kuza ndetse nigeragezwa rigiye kuza mwuka wera w'Imana yambwiye ngo kuko ngo abantu bateye Imana agahinda ndetse bayitera umugongo
mu gutekereza kwabo mwisi niyo mpamvu ngo Imana igiye gutanga amahirwe kubayemeye hagati mu mbabazi zayo nimuwe hagati mu biremwa ngo Imana igiye gutanga imbabazi kubayizeye mu gihe nk'iki ngiki Imana igiye gutanga imbabazi kubizeye Imana Imana ngo ihora yitwa Imana kandi ihora ari inyembabazi ngo niyo mpamvu imbabazi tugiye guhabwa mu gihe nk'iki cy'amahirwe kubamwizeye ngo buri wese aharanire gucunga izamu rye buri wese aharanire gusengesha umwuka iteka kuko ngo Imana izanye ibipimo bikomeye kandi Imana izanye ibipimo bikomeye kuko ngo imbere hagiye kunyura uwambaye wa wundi wambaye ijambo ry'Imana muri we mukuri no mu mwuka akambara intwaro zo kwirinda no gukomera kuko ngo ibigusha ni byinshi mwisi ariko ngo wizeye Imana izabana nawe ubwo utarizeye nawe afite icyo azizera ubwo rero nkuko ndimo kugenda mbibabwira mureke duhagarare kigabo tube maso kuko muri iki gihe Imana itugiriye imbabazi mu gihe nk'iki ikatwongerera amahirwe nayo kwiyeza cyane duharanira kureba duharanira gutekereza no gushishoza kugira ngo umwami naza asange duhagaze ahantu hamwe kuko ngo iyi Imana ije igasanga uhagaze mu byiza iguhemba ibyiza iyi sanze uhagaze mu bibi iguhemba ibibi kuko ngo Imana ni umwami kandi zahoraho kumanywa na ninjoro ngo musengeshe umwuka iteka kuko ngo twese mu madini mu kuvuka kwacu ngo twese tuvuka tuyasangaho mwisi nta muntu uvuka afite idini mu ntoki ahubwo ngo twese tuvukira mu bwiza bw'Imana tugahindurwa tugeze ku isi bitewe n'ibihe tugenda tunyuramo bigiye bitandukanye ariko ngo umuntu avuka ari mu dini ry'Imana yo kwera no gukiranuka mwisi tugahindurwa n'ibihe mu mateka twagiye dusangaho rero ngo mu madini twese tuvukiramo tugende twirinda mu ruhande rwacu ko ngo mu kuvuka kwacu ngo twese tuvuka tuyasangaho nkuko nabibabwiye niyo mpamvu ngo dusabwa twese mu kwemera kwacu kugiye gutandukanye mwisi mukumva no mu gutekereza kugiye gutandukanye mu ndimi no mu mico ngo turasabwa guhora duharanira kuba umwe mu rukundo rw'Imana kuko ngo Imana ni urukundo bene data ubwo utazi ko Imana ari urukundo akomeze yange mugenzi utazi ko Imana irebera hose icyarimo akomeza kuri byaha kuko ngo igihe cy'isarura kirageze igihe cyo guhemba no guhana kirageze kandi ngo buri wese azahemberwa ahari ngo abantu bari kwibaza ngo iki cyorezo Imana yambwiye ngo abantu benshi bateye umugongo ibyayo birata imbaraga zabo birata icyubahiro banga guca bugufi ngo Imana izanye intwaro mwisi itandukanye n'iyimbunda n'amasasu mbibasubiriyemo Imana yambwiye ngo izanye imbunda itandukanye n'imbunda n'amasasu mwisi kuko ngo icyorezo cya gatatu kirabemeza ku Imana ishaka isi yayo kuko ngo isi twayisanzeho dusanga yararemwe abantu tuza dusangaho ibintu abantu tuza dusangaho imitungo abantu tuza dusangaho amadini tuza dusangaho amatorero nubwo hari bamwe basize amadini akiriho ngo abo ngabo baraterekeraga bakabandwa bagakoresha ibindi bintu ariko ngo Imana mu gihe nk'iki ngiki yadukanguriye umuco wayo ari wo Kristo ari yo nyenyeri ngo nitumurikire tuve mu kibi buri wese mu kwizera kwe kuko ngo mu myemerere mwese uwo mwana aravugwa mu mvugo no mu nyandiko mu kwemera no mu kwizera kw'abantu bivuga ngo uwo mwana niwe muziranenge ni nawe wabaye urugero hagati muri twebwe twese ngo tugomba kwita ku rukundo rwe Imana yamusizeho tugaharanira kwirinda kuko ngo nawe ubwe yacaga bugufi kandi akumva akumbira ntiyasuzuguraga ahubwo yabaga umugwaneza muri byose ngo namwe nimumuvuge ariko munamuhamya muri mwebwe ndetse nanjye nibwira
ngo nanjye muhamye namwe mu muhamye kubera ko wamwizeye ntamuhamye ngo nawe ntazamuhamiriza imbere ya data wa twese mu bwami bwo mwijuru kuko ngo twese niwe tunyuraho ku ntebe y'imbabazi ku ntebe aciraho urubanza tumunyuraho twese ngo ube uri mwiza uburi mubi umunyuraho kuko ngo niwe uguha inzira yo kujya kuri data wa twese ni nawe ugucira urubanza ukagikuzimo bitewe n'ibyo wakoze kuko ngo Imana ihembera buri wese ahimusanze iyo wakoze ibyiza ubwami bw'ijoro burakwakira mu mahoro iyo wakoze ibi rero ngo ujyaho wakoreye ukajya mu isi ukajya guhura na Satani wakoreye kuko ngo abagabo mu isi bari guhangana ni babiri hari umugabo Yesu Kristo ari we wohereje ingabo nyinshi mu gihe nk'iki ngiki hari n'umugabo Satani ngo ufite ingabo nazo ziri gukora izisaha ariko ngo abo bagabo barahanganye kandi ngo mu guhangana kwabo ngo ntago Satani ajya atsinda Imana Imana ihora yitwa Imana Satani yayobza bamwe uyu munsi ejo bakagaruka Satani yatwara abantu bagapfira mu bye bagapfa barimbutse ariko ngo uw'Imana ahora ari uw'Imana Uwayobotse Satani nawe ngo yadahindukiye apfiramo akarimbuka. Buri wese rero ngo yisuzume. Kuko ngo niba umuntu witwa umunyarwanda atararebeye urugero mu 1994 ngo niyigire mu mateka muri iki cyorezo arimo kubona. Ngo uwo ngo utariza amateka uwo ngo utabona ngo nakomeza arangare kuko ngo abanyarwanda Imana ibahoza ha maso cyane mu jisho ryayo ibahoza ha maso mu jisho ryayo kuko ngo ijisho ry'Imana nirimo ariko ngirebera hose cyarimo kuko ngo ibizima ndetse n'ingabo zayo ngo hari imbaraga ikoresha kandi ifite amaso imbere n'inyuma Impande zose nizayo ngo irahareba. Ariko ngo umuntu witwa umunyarwanda nimba atararebeye amateka muri 94 uwo ngo wafite ikibazo. Ikindi nimba ngo umuntu atigiye kuri iki cyorezo mwisi uwo ngo nta nikindi azamenye. Kuko ngo icyagatatu kiraza kibemeza ukuri kw'Imana nibwo muri bumenye ko Imana ivuga igasohoza. Ngo abantu benshi barirase cyane abandi birata imbaraga abandi birata icyubahiro cyabo abandi bakoresha izindi mbaraga abandi bajya mu bigirwa mana babizi ko ari bibi abandi babijyamo batabizi ariko ngo Imana ije guhemba mube maso buri wese mu ruhande rwe mu gukora k'umuntu mu kwizera kuko twebwe akazi kacu ni ukuvuga gusa nta mbaraga dufite zo guhindura imitima ahubwo turavuga uwo Imana yashatse niwe ihindura bitewe n'iki mushakamo mu gihe nk'iki ngiki cyase mu gihe kizaza Imana rero niyihindura twebwe ntago dufite imbaraga zo guhindura ahubwo twahawe kuvuga natwe duharanira kwirinda muri byose duharanira kubana n'abantu rero ngo muri iri hindagurika ry'ibihe mu isi ngo abantu mugerageze kwigiramo cyane kandi murebe cyane kugira ngo mubashe gusobanukirwa kwisi ntanyirayo igira niko Uwiteka yambwiye ngo abantu muharanire kwigiramo cyane musobanukirwe ko ibyisi ntanyirabyo bigira kuko ngo imbere gato haremeza utemeraga ikindi ngo imbere gato haranyura ufite gusenga muri we kuko ngo Imana ije gutanga amahirwe kandi ije kuyungurura kandi je gucunshura kuko ngo amabuye agira hajya umusenyi ukagira aho uherera kugira ngo wubake inzu ikomere ikindi ngo ibyatsi bijya byufirwa ikindi ngo umurima ujye uhingirwa ndetse ugaterwamo imyaka imwe ikera indi karumba rero ngo Imana ije mu gihe cyayo mu isi gikwiriye kuko ngo abantu benshi bariraye cyane abandi bagira ngo Imana yarasinziriye ariko ngo Imana irahari iki ni gihe cyo kongera gukanguka kuri umuntu wari we wese buri wese mu ruhande rwe ngo nakoresha imbaraga ze kuko buri wese yahawe akazi kagiye gatandukanye nakunde nubwo amadini n'amatorero afunze ariko ngo imitima yanyu
iracyavuga Imana kandi iracyatekereza Imana ngo muyikore rero no muyigaragarize nibikorwa byanyu kuko ngirashaka ibikorwa byanyu hagati muri mwebwe ngo ntimwihugireho ahubwo mwite ku rukundo rwayo ko ng'Imana ihora Imana ngo iyo yatanze igeragezwa mwisa abantu baragerageragezwa kandi ngo atari umwe cyangwa babiri ahubwo ngo bageragezwe ari benshi kuko ngo abatarimo gupfusha mu gihe nk'iki bararwaje abatarwaje inzara yabishe abinzara itishe bari kurira abandi bamanitse amaguru mu bitaro abandi bakose accident abandi byabo byahonze abandi amazu yahiye abandi yaguye ariko ngo abantu ntago turimo kwiga ngo tugere ku rugero Imana ishaka ahubwo ngo turadamaraye turimo kwitotomba turimo kuvanga Imana iratinze kandi ng'Imana irahari ngiraje igororere uwishaka ngo kandi Imana ishobora kuguhemba ukiri mwisi ishobora no kuguhemba yagucyuye kuko ng'Imana ivuga mu buryo ishaka hari igihe ivugana n'abantu bakiri mwisi ngo hari n'igihe ivugana n'abantu yamaze kubakura muri uyu mubiri twambaye kuko ng'Imana ivugira hose cyari uyu mwuka tuvugisha ngo ni yudu ni nayo udukuramo uyu mwuka rero ni wujya gutanga amakuru y'ibyo wakoreye mwisi byiza cyangwa se bibi kuko buri wese arimenya buri wese amenya imigendere ye buri wese amenya imyicarire ye buri wese amenya imivugire ye kugitice buri wese rero ni ugomba kwiyeza kugitice buri wese ni ugomba kwisuzuma kugira ngo irigeragezwa kugira ngo ayamahirwe tugiye guhabwa buri wese akuremo umusaruro we buri wese akuremo igisubizo cye buri wese akuremo kwezwa kwe buri wese akuremo imbaraga z'Imana kugitike buri wese rebo akuremo ubwenge butandukanye nubwo yarafite kuko ngo Imana ije kwigaragariza abanyabwenge kuko ngo Uwiteka Imana yaremye abantu ibaho ubwenge bwo gutekereza no gushishoza ariko ngo Imana ifite ubwenge butandukanye n'ubw'ibiremwa yaremye mwisi kuko ng'Imana iri hejuru ya byose Imana iri hejuru y'ibigirwa mana Imana iri hejuru y'abantu mwisi Imana iri hejuru y'ibintu n'abantu Imana niyo yaremye isi ngo ni nayo mpamvu ije kunyuranya ibihe bigiye bitandukanye kuko ngo abantu bagiye kubona amateka batigeze babonaho n'ikindi gihe ngo aya mateka y'icyorezo agiye kuba amateka atandukanye n'ibindi byahise kuko ngo aya mateka n'umwana muto azavuga amateka y'icyorezo iki cyorezo ngo kije gifite imbaraga ngo nubwo mubona iki ngo ariko abizeye bakiringira irabarinda ngo buri wese uhagaze kuri nzayimana nayihagarareho yemye yirinda ikibi yirinda kubangamira mugenzi we ahubwo ngo ahagarare yemye kuri nza y'Imana kuko muri nza ngo harimo byinshi kugira umuntu agere kuri nza ngo harahanyura mu nyuguti izo nyuguti uko zigenda zitandukana ukagera kuri nza ngo harimo ibigeragezo bigiye bitandukanye rero ngo uhagaze kuri nza nahagarare kuko hari nza y'igihe hari nza yo guhindura ibihe hari nza yo gusobanura ibidasobanutse mwisi niko Uwiteka yambwiye nzango harimo ibintu byinshi kandi ngo mu bwami bwo mwijuru nta muntu numwe uzi ikihishe mu kigega cy'Uwiteka niyo mpamvu ngo mugomba gusaranganya buri kintu cyari cyo cyose kuko ngo ubutunzi bugiye kubura mwisi ndetse n'abakora amafaranga bagiye kubura ikibazo cy'amafaranga aho kigiye ngo buri wese aribaza ngo mbese bimeze bite biragenda bite ng'Imana niyo ifite urufunguzo rwa byose kandi Imana niyo itunga abantu ngo nta mirimo bafite ku bushake bwayo bamwe kabatunga bafite imirimo abandi kabatunga ntayo bafite kuko ngo ibihe byose byahozeho abafite rero ngo mugerageze kwirinda namwe mudafite mugerageze kwirinda mwirinde kwandavura kuko ngo kwandavura ni bibi imbere y'Imana kwiba ni icyaha gusambana ni icyaha kwiheba no kwiganyira ngo ni icyaha kuko ngo twese turi mu kintu cyo kwiheba mu gihe nk'iki ngiki niko Imana yambwiye ngo twese turi mu kwiheba ubusenga ubudasenga ngo turi mu bwihebe ngo tugarure imitima yacu kandi ngo twongere dusame imbaraga kuko Uwiteka Imana ariho kandi ngo Imana igitanga impano zigiye zitandukanye hagati mu bantu
nubwo abantu bamwe bavuga ngo ntibavugana n'Imana ariko ngo Imana ivugana n'umuntu mu buryo ishaka hari uwo isanga mu nzozi hari uwo isanga mu bitekerezo hari uwo isanga mu gutekereza no mu gushishoza kwe kuko ngo Imana iba mu bantu igakorera mu bantu kandi ngo twese mwisi turayivuga ariko ntiturayibona mu maso Imana ngo igaragarira hagati mu bikorwa mu bantu. Niba umuntu avuga ngo akunda Imana, ngo naharanire no gukunda mugenzi we. Kubera ko ngo niwavuga ngo ukunda Imana utabanje gukunda mugenzi wawe. Rero ngo inzangano zigaragara n'izitagaragara zuzuye mu bantu. Ariko ngo Imana ni urukundo. Igaruye imbabazi kubiremwa hano mwisi. Ngo mube maso cyane. Ngo nubwo icyorezo kibateye ubwoba ngo Imana igiye kubashyiriramo agahenge gatoya ngo ariko inyuma icya gatatu kirasiga ibara ndibasubiriyemo Imana yambwiye ngo igiye gutanga agahenge gakeya ngo ariko inyuma gato hari icyorezo gifite imbaraga zikomeye kuko ngo abantu banze kumvira Imana ngo iki cyorezo cyarahanuwe iki cyorezo kivugwa n'abana Iki cyorezo kivugwa mu jambo. Iki cyorezo kivugwa mu basenga n'abadasenga. Ariko ngo ntago turimo kuba maso mu byacu. Niyo mpamvu rero ngo Imana yongeye kubabwira ngo mu mahirwe itanze ngo buri wese yisuzume. Ye gusenga iyeze kumanywa na ninjoro kuko ntuzi gihe cyawe. Wowe udasenga iyeze kuko ntuzi gihe cyawe. Kuko ngo abantu turi guca imanza tutazi imanza turi guca. Nyamara ngo mwisi turondorwa n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'imiryango twavukiyemo ndetse bigaterwa n'inzira tugenda tunyuramo mu kurerwa kugiye gutandukanye mu mico igiye itandukanye rero ngo buri wese yirinde guca imanza kuko ngo umucamanza arahari kandi ngo Imana niyipima umutima w'agakiza nta muntu n'umwe upima agakiza mu wundi ahubwo ngo umuntu agerageza gukora ibyiza yirinde ikibi kandi ngo umuntu azabazwa ibye kugitike ariko ngo mwirinde kubangamirana ahubwo muharanire kubana amahoro ubwo rero umwuka wera w'Imana yambwiye ngo muri iryo suzuma ndetse no mu mahirwe tugiye guhabwa ngo buri wese yisuzume kugitike mwisi mu kwemera kwe no mu kwiringira kwe mwisi kuko ngo Imana iravuga igakora ndetse itanavuga nabwo igakora hagati mu biremwa ubusenga ubudasenga imana yakuremye nimwe niyo umuntu usenga ubusenga ubudasenga imana yaremye umuntu usenga ni nayo yaremye wowe udasenga kuko buri wese yemera bitewe no kwiringira kwe ariko imana iriho kandi izahoraho kumanywa na ninjoro nubwo bamwe bayirengagiza ariko imana irahari turayihamya turayizera kuko niyo yaturemye Imana yemera ko ababyeyi badutwita mu nda zabo tukava mu nda tukabaho Imana yemera ko tuvugana nayo mu bushake bwayo mu mpano zigiye zitandukanye buri wese niyibaze ngo Imana ivuga ite Imana ivuga uko ishaka kandi Imana ikorera mu bo ishaka Imana ihishurira uwo ishaka bene data umva ibyo umuntu avuga ukuremye icyawe icyo udashaka ukihorere kuko buri wese akuramo iki Shobora kukubwira ntubyumve undi yavuga ukumva kuko mukubwiriza tuzabwiriza nabandi bazaza inyuma yacu bazabwiriza kuko na Yesu ubwe waje kutubera urugero ndetse intumwa n'abahanuzi bose baraje baravuga baragenda bamaze kugenda abandi basigara bavuga ndetse mu gihe cyacu natwe turi gukoresha igihe twahawe buri wese rena akoresha igihe cye mu mbaraga Imana yamuhaye aharanira kwirinda kuko nico turimo gusabwa cyane kwirinda ikibi n'igisa nacyo kwirinda guhemukirana kwirinda gucirana imanza kwirinda ibyaha ibyo ari byo byose kwirinda ibangikanya mana kwirinda ubusambanye kwirinda uburyarya kwirinda inzangano ndetse nibindi Imana igende iturondoramo kuko ngo hano mwisi nta ntungane irimo intungane yabonetse kagaragazwa ngo ni Yesu Kristo ari we wasizwe agahabwa ubutware ndetse agahabwa icyubahiro na data wa twese wo mwisho rero ngo buri wese nabe maso rero mu gutangirana namwe iki kiganiro nababwiye ko Imana yita cyane ku mutima w'umuntu mwisi mwitangira rye no mwivuka rye ageze ku isi ndetse no mwiyeherezo rye
Imana yita ku mutima ndetse no kubikorwa bigenda bihamya urukundo rwayo hagati mu bantu. Ubwo rero mu kwita ku rukundo, Imana ngo ni nziza kandi ni urukundo. Ngo natwe abantu mwisi duharanire guhora twiyeza. Kuko ngo niki Imana irimo kudushakaho mu gihe nk'iki. Ubwo rero nababwira ngo nkuko Imana ivuze ko iduhaye andi mahirwe ndetse ikabiduhaye kongera kurezima nk'abantu twaremwe ndetse tugatekereza mu bwenge Imana yaduhaye no gushishoza, nongeye kubabwira ngo ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana ihoraho kandi izahoraho ibihe byose kubayizera. Ariko mureke twongere twisuzume mu mitima yacu, kuko Imana ikorera mu mitima ndetse Imana igendera muri twebwe abantu. Niba dusenga mu kuri no mu mwuka, duharanire gukundana tutitaye ku madini cyangwa amatorero, ahubwo twitaye ku rukundo rw'Imana. Kuko Imana muri mwuka wera wayo yambwiye ngo Imana ihembera buri wese ahimusanze. Iyo isanze ukora ibibi iguhembera mu bibi byawe, iyo gusanze mu byiza iguhembera mu byiza. Nta muntu n'umwe utazi kwibangikanya Imana ari ribi, nta muntu n'umwe utazi gutandukanya ikibi n'icyiza. Ariko ngo buri wese ahagarare mu mwanya we kucyo yamenye akiringira. Aha rero ngiye kubabwira ngo hari indirimbo ivuga ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru, ngo ni umwuka uhoraho. Ngo ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa nande? Bivuga ngo ibyo byiringiro tubihabwa n'Uwiteka muri mwuka wera. Ngo mbese ngo nubona kutagifite urukundo, ngo bwira uwo mwuka wera garuke. Mureke tugarure urukundo muri twebwe, mwuka wera yongera duhagarare. Ko buri wese y'urukundo rwamuvuyemo arabimenye, bikaba ngombwa ko ari we uruharanira kurushaka hagati mu bandi. Ntago Imana imanuka mu ijuru ngiza n'urukundo cyangwa iza n'ibintu. Hoya, ngo ibintu byose by'Imana bikorera hagati mu bandi. Niyo mpamvu rero nababwira nti muri urwo rukundo rw'Imana twemezwa n'Imana muri mwuka wera ko tuzagera mu ijuru, ni umwuka uhoraho. Ngo ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa nande? Ngo ni umwuka uhoraho. Ngo mu gihe ubonye kutagifite urwo rukundo, ngo hamagara mwuka wera yongeraze muri wowe kugira ngo wongere ugire urukundo. Kandi twebwe abantu turabwiriza ariko ntitwemeza abantu, ahubwo mwuka wera niwe wemeza abantu hano mu isi, niwe ufite ubwo butware mu mbaraga Imana yamuhaye. Kuko ngo mwuka wera akazi ke nukuza aje guhemba no guhana hano mu isi anyuze mu bantu mu bariho. Kuko ngo imanza zavuye mu bapfuye ziza mu bazima, bivuga ngo twebwe abazima tugihumeka nitwe urubanza ruriho izisaha. Uwapfuye yarapfuye n'igihe cye cyararangiye ndetse n'ibikorwa bye byarahagaze. Wowe usigaye ni wowe usigaye wicaye mu mwanya ugomba gukoreramo mu gihe cyawe. Ariko iyo ndirimbo iravuga ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru, ngo ni umwuka w'uhoraho. Ngo ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa nande? Bivuga ngo ibyo byiringiro by'uko Imana iriho tugumye tubyizere. Abizeye Imana bagumye bizera Imana birinda ikibi. Namwe mutarayimenya muzaharanira kuyimenya, kuko niba uri uw'ubugingo Imana izaguha ubugingo, ariko uzanyuzwa mwigeragezwa ndetse hari inzira izakunyuzamo kugira ngo umenye ko ari Imana ishobora byose. Tuyizere kandi tuyiringire. Abamenye Imana bakomeze bayimenye kandi bakomeze babumbatire ubwami bwayo hagati muri bo. Ube ukomeye, ube woroheje, ube ufite, ube udafite. Ube ureba uko ibihe biri guhindagurika mu isi. Izere ko Imana ishobora byose, kuko niyo ifite urufunguzo rwa byose. Niba Imana yaravuze ngo ibihumbi ijana bigende, ibyo bizagenda. Nimba Imana yaravuze ngo abantu ijana bapfe kubera icyorezo cya COVID, bazagenda nacyo kubera ko Imana yamaze gusinya. Niba Imana yaravuze ngo abantu bazicwa na malaria, bazapfa. Niba Imana yaravuze ngo abantu bazicwa n'inzara, bazagenda. Wowe ukirinze rero koresha igihe cyawe. Wowe ukimenya yuko Imana igifite ubutware, koresha igihe cyawe.
Indi ndirimbo ikatubwira ngo mu rukundo rw'Imana ngo twahawe urukundo n'Imana ihoraho ngo murebe urukundo rukomeye cyane twahawe n'Imana ihoraho twahindu abana b'Imana ihoraho dukwiriye kubana mahoro tuzanezerwa cyane mwijuru tuzaririmbana nabera tuzambikwa ikuzo muri urwo rukundo n'amarira azaba mwijuru reka turirimbe icyo gice Imana ikomeze ibaho umugisha ikomeze ibaho imbaraga ko tuzajya tugenda tubana tuzajya tugenda kungurana muri bimwe twamenye ndetse uwiteka ajya akomeza duhire muri byose akomeza turwanirire uwamenya akomeza icyo yamenye uwize yakomeze yizere uwiringira akomeze yiringire usenga akomeza asenge uwihana akomeze yihane kuko twese tugomba kwihana mu isi tugomba guhoraho kwiyeza kuko ntituzisahana igihe ubukomeye be woroheje ubusenga ubudasenga Imana izahoraho kumanywa na ninjoro mbabwira ngo uwiteka komeza abahire kumanywa na ninjoro ababumumenye bamukomeze kandi baharanire kwera imbuto igendana n'abizera mbabwira nti amahoro y'Imana akomeza abane namwe Shalom Shalom Shuti Yihumure TV komeza gukurikirana mwuka wera w'Imana uri kunyura mu bantu ariko bigusaba gushishoza no gutekereza kuko ngo ikibi kivanze n'ikizi kandi ngo ikizira cyakandagiye ahere bivuga ngo kutwicaye twese siko tuvuga Imana tunayihamya uko bikwiriye ariko buri wese yisuzume ko ndababwira nanjye nibwira uko nicaye kuri iyi ntebe niko nunda yicayeho ndetse n'ejo hazicaraho undi niyo mpamvu rero dukwiriye kubana mu mahoro mu rukundo rw'Imana Shalom Shalom